niba uri umugabo cyangwa umugore ukaba warigeze kwicara wowe ubwawe ukibona ufite umuryango ndavuga abana kandi bazima nyine wishimye muri iyi si biraza kugusaba kwitondera iki kiganiro ukire mpaka ukigeze ku musozo ubu umugore cyangwa umugabo ugomba kumenya ibi ngibi ugomba kubyumva Umuvuduko w'intangangabo ni abagabo benshi batabyara cyangwa se mutazabyara kubera ko intanga zanyu zizaba zidafite umuvuduko uhagije sperm motility uko intangangabo zirukanga mu mugore ngo zijye gukora umwana byose niho robo zingiye ngo uzabone ikibondo mu mezi 9 bazakurikira urugero intangangabo zimeze neza ubundi zigenda mikrometre 25 nibura mu isegonda bamwe muri mwe izanyu zigenda mikrometre 5 zonyine mu isegonda urabyumva nawe ko biba bigoye astenospermia cyangwa se astenozospermia ni burwayi aho umuvuduko w'izi ntanga uba ari muke mbese zigenda zanga ndetse ubu burwayi usanga buterwa na byinshi mu byo twikora urugero gukoresha telefone cyangwa se mudasobwa ariko se byose bitangira gute byagenze gute kubyirinda bikorwa gute byarakugezeho wabivamo gute kuko birashoboka umugabo utarabyaraga cyangwa se wari uzabaho nta rubyara atabyara bitewe n'intanga ziwe zidafite imbaraga cyangwa se zari zizaba zidafite imbaraga akazabyara imbyaro hafi zingana nk'iza Abraham cyangwa se Abraham wo muri Bibiliya imbyaro ibihumbi aramutse abishaka ariko nibyo tugiye kuvuga uyu munsi kugira tuzabane mu biganiro by'ubutaha nk'ibi bitakugoye nuko munsi iyi video ukanda hano handitse jambo subscribe nawe uzaba umbwira ukuntu ibyo bintu ari umuti ubuzima gatozi bw'intanga umubiri wawe utanga ni inyenzi cyane mu bashakanye ngo babyare ibyo uzahura ubizirikana imico ndetse n'imibereho imwe n'imwe tutanasize na bimwe mu byo dukoresha umunsi ku munsi bidushyira mu byago byo kugira intanga zinebwe zigira ubunebwe kubi mbese zitagenda reka tuvuge ko unyo itabi ukumva ntaribi uyu munsi ariko kunywa itabi nyamara itabi mushatse mwarivaho kuko bimaze kugaragara ko atari ryiza reba ku mugabo unywa itabi nibura amasigara 10 ku munsi uzasanga hari ubwo bimuviramo kuba intanga ziwe zicika intege birenze uko wabitekereza itabi nta cyiza rikwifuriza rero warivaho abagabo bakora imirimo nko gusiga amarangi gutwara imodoka nibyo abashoferi niyo ndi kuvuga abasirikare cyangwa se bamwe uzasanga bahora babangamira ririya gufwa ryo mu rukenyerero rizwi nka pelvic bone urugero gukoresherezaho mudasobwa wicaye ni ku matako abo nabo uzasanga bari mu byago byinshi byo guhura n'ibi bizazane byo kuba ingumba biturutse kuri za ntanga zabo zigenda zicika intege ntizikibi zigishobora kugenda bikwiye varicocele ni imitsi igize kimwe mu gice cyo hasi y'ubugabo bwanyu murakizi cyane kundusha yaguka bikavamo ikibazo nk'iki icyo n'ikindi cyagutera iki kibazo tutibagiwe wenda no kuba imvugura zawe zaba zidakora neza nabyo bikaba byakuviramo kuzumva urubyaro mu nkuru kuko intanga zirakorwa mu mubiri rero imvugura zigiramo uruhare birumvikana imvugura zidakora neza ni ikibazo mwebwe abagabo n'abagore banyu nimwe mbwira nako namwe mukundana bifite intego da reka namwe mbashiremo reka tuvuge ko wagiye kwa muganga ukabwirwa ko udafite intanga zihuta reka tuvuge ko uhangayitse waragerageje bishoboka birenze rimwe wifuza kubyara mu rugo rwawe gusa ukabwirwa ko ikibazo kiri wawe nta ntanga zifite imbaraga ufite cyangwa se reka tuvuge ko nyuma y'ukumva aya makuru wumvise ushaka kwirinda ku buryo bitazakubaho cyangwa se ku buryo bitakubaho na rimwe mu hazaza hawe ibi nibyo wakora niba ushaka ko intangangabo zawe zizaba zifite imbaraga nimba dukubihambaye igihe uzaba uzirekuye cyangwa se igihe uzirekuye tangira gukora siporo kenshi ndetse genzura ibiro byawe kandi ugabanye kwitirakaho bimwe mu bikoresho nka mudasobwa cyangwa se telefone gabanya imisindisha inzoga muri rusange kandi uve ku itabi niba urinywa izo ni inama niba ikibazo ufite gituruka ku kibazo cy'ubuzima nk'imisimbure ari mike cyangwa se nka bimwe twavuze byo kwaguka kw'imitsi mu gice cy'ahagana cyangwa se kiba hasi y'ubugabo bwanyu ni byiza ko wagana muganga mukaganira wemewe n'amategeko rimwe na rimwe uzasanga hari nubwo akugira inama yo kwibagisha kugira iki kibazo gikire ingano yazo umuvuduko wazo uko zimeze mu ishusho ubushobozi bwazo bwo kurenga igice cyo hanze cy'imyanya myibarukiro y'umugore kuba zifite utunyangingo ndangamimerere twuzuye n'ibindi bitari bike byose bigira uruhare mu kugena ukugeraho cyangwa se ukugerwaho kw'intego yawe yo gutera inda kandi ukabigeraho utavunitse utabizicyuya uyu munsi twavugaga ku byerekeye umuvuduko wazo n'intangangabo sinzi ngo byifashe gute gusa mbifurije amahirwe masa kuri mwese ufite icyo mubitekerezaho
kugira tuzabane ubutaha. Manuka munsi video ukanda ahantu handitse jamu subscribe, ubundi tujye tubana ubudacikwa. Sangere Mugisha, niwe mwari kumwe, niwe wumvaga, tuzahure mu kiganiro cy'ubutaha. Ndabakunda cyane.